Ekambahe ikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya BTN TV y'uno mwanya maze kumenyera n'umwanya tubagezaho amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye nitwa Karera Kayihura ndi kumwe na ntwatsi zo kubanga bw'ibyuma amakuru yacu araza kwibanda kuri mu Rwanda yo hanze ndetse turagaruka no ku makuru y'imikino rekambahe ikaze amakuru yacu rero tunayatangira twihuta cyane ni uko uyu munsi tugiye guhera mu Rwanda aho u Rwanda ruratangira kwakira inkingo za COVID-19 muri iki cyumweru cyatangiye kuri uyu wa mbere tariki ya mbere werurwa umwaka 2020 nari mwiha makuru avuga yuko nta gihindutse muri iki cyumweru ari bwo inkingo zizatangwa binyuze muri gahunda ya COVAX ni gahunda yashyizweho ku bufatanye n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima wa OMS igamije gufasha ibihugu bigusaranganya inkingo za COVID-19 zigezwa mu gihugu u Rwanda rero mu bihugu bine bya Afrika byemerewe kwakira inkingo za COVID-19 zakozwe n'uruganda rwa Pfizer rwo muri Amerika ibindi bihugu birimo ni Tunisia ndetse Cape Verde ndetse na Afrika y'Epfo binyuze muri gahunda rero ya COVAX ibihugu biri byo muri Afrika nibyo bimaze guhabwa inkingo harimo Ghana yahawe dozi 1600 z'inkingo za AstraZeneca ndetse na Cote d'Ivoire yakire dozi 1500 z'inkingo za AstraZeneca nazo ibingibi twabigarutse mu makuru yacu aheruka ku Rwanda rwatangaje ko rwamaze kurangiza imyiteguro yose mbere y'itangwa ry'inkingo kuko ngo rwanamaze kugura ibyuma bifite ubushobozi bwo kubika inkingo zikonje kuri degre Celsius 70 munsi ya 70 ibyo rero bikagira ubushobozi bwo kubika inkingo 2300 muri rusange u Rwanda ruzahabwa inkingo miliyoni imwe 198,960 zishobora gukingira abaturage byibuze 1,589,880 ko izi nkingo zombi zikenera guterwa kabiri kugira ngo sitange umusaruro izo nkingo zirimo 1,963 zakozwe n'uruganda rwa AstraZeneca ndetse zindi 1,293 zakozwe na Pfizer ndetse byitezwe ko arizo zitangira gutangwa muri iki cyumweru minsi ishize kandi u Rwanda rukaba rwatanze inkingo 1,000 zahawe abarimu bakora mu nzego z'ubuzima ndetse n'abakinnyi b'ikipe y'igihugu amavubi ariko izo nkingo ntabwo zari muri gahunda ya COVAX u Rwanda rurateganya kuzaba rwakingiye byibuze 60% by'abanyarwanda bitarenze umwaka utaha ndetse ingengo y'imari ya miliyoni 124 z'amadolari ya Amerika ikaba yaramaze gutegurwa ikazifashishwa rero muri icyo gikorwa byitezwe ko abantu ba mbere bari bwakirize inkingo barimo bakora mu nzego z'ubuzima abakuze ndetse n'abasanganywe indwara zidakira dukomeza n'amakuru yacu bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Rubavu mu karere ka Rubavu n'ubundi bakomeje kubangamirwa na ruswa ngo ikomeje kugaragara mu nzego z'ibanze bagasaba ko hashyirwa abayobozi abaturage baba baritoriye irimo ingabo nziza arahageze ategura inkuru ku buryo burambuye ni bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Rubavu ni mu karere ka Rubavu by'umwihariko ahazwi nko ku isangano BTN TV tugira muri aka gace twasanze abaturage bariye karungu bavuga ko ngo barambiwe n'ubuyobozi bubi n'abayobozi ngo batitorera n'abayobozi barangwa na ruswa n'abayobozi ngo utageza ikibazo cyawe n'abayobozi batazi ngo uko bajyaho n'abayobozi bo bafata nkaho ngo bamanutse mu kirere aba baturage tuganira bakubwira ibibazo byinshi bitandukanye bagashimangira ruswa ivugwa muri aba bayobozi ku buryo ngo n'ikibazo cyawe kidashobora kurenga umutaru byaratuyobeye twari dufite umuyobozi Huseni yatuyoboraga neza uko bisanzwe akaba yanamva ashaka ngo uragafuka umwana bw'igikoma akameza gibirayi ariko twagiye kubona tubone bamukuyeho ndambamvu nyine twebwe nukubera bari gushyiraho abayobozi none wabasizeho none ejo bakamukuraho utanze iruswa akariwe bagira umuyobozi utayitanze ndi bamushinda umuyobozi bakamukuraho ndambamvu n'abaturage bakimukunze akenshi ruswa yo iriho rwose ntago natinde kubivuga nanjye aho nduye ruswa ibihari iwakina no mu bisiza ya ruguru ariko ruswa irahari kabisa ruswa irahari mu buyobozi bw'ibanze nkuko ngo niba urugwe rugufi ushobora kugera kwa mudugudu narakoze icyaha uratanga bitanu njye ndago mfite byanjye bigaritswe byumvikane kuko nda amafaranga mfite ugasanga rero nanone ahubwo mwaya mudushishoza ng'abayobozi mukaba mushiraho abayobozi twe twitoreye abaturage tumanje rero gushishoza nako nanone hari ikintu kituzengeranyije dupfuye rubi ndetse mwakagombye kudusabira mu rwego rw'igihugu ndetse n'umuvunyi akabimenya cyangwa se na nyakubahwa perezida wa repubulika hano uvuga amakuru gakagaragara ejo mu gitondo bakaguhiga ariko noneho wakagombye kuvuga ishukuri ukaba indwari ukazapfa abandi bazasigara bakazarengana abo baguhiga ni bande
nyakuba wa muyobozi abantu bari kuduhiga hano urabona ko hano haro hano musangano meya igaherukiye hano ayo makuru nuko ubuyobozi buri ubuyobozi buri kujya butaza amafaranga bwarangiza bakabahereza ama bakabahereza imisi 15 bakavaho ubu tumaze ukwezi havuye abayobozi barenga batatu hari ba mudugudu na ba mutekano ariko bose bakajya babakura kubera ko uko bagiye batanga amafaranga nukuvuga ko harimo ruswa iri kugaragara mu nzego zibanze mu murenge wa Rubavu na meya naramutabaje birakabije nyuma yo kudutangariza ibi byose ariko ku cyifuzo cy'aba baturage bo ntibatinyaguhanikira amajwi icyarimwe bakavuga ko bashaka abayobozi bitoreye cyangwa se ngo bagizemo uruhare ariko nanone ntibatinye no kuvuga ko ngo bano bayobozi nabo ngo baba bafite ruswa batanze hejuru kugira ngo bajyeho bityo ngo iyo baca abaturage nabo ngo kukaba ari ngo kwihimura kugira ngo bagaruze ayo baba batanze icyo dusaba twasabaga mu rwego rw'igihugu rutuzanire umuntu dutore umuyobozi abaturage biyumvamo natwe tuzagandukira baraza bakarya ruswa kubera ko bari kwishyura amafaranga batanze ubundi ayobaye ahandi ninde ubashyiraho bari abayobozi b'umudugudu nyakuba wa mugenzi ngo ubwize ukuri bashyirwa na perezida wa njyanama w'akagari none siwe uhagarariye akagari siwe ushinzwe kubeguza no kubashyiraho ingaruka ziri kutugeraho ni uko buriya ndi kubambuye n'ikibazo ngo abure uwo ndegera ngo abure uwo ndi ikibazo cyanjye murasaba iki none muri rusange dusaba ko abayobozi batukuriye bakure bayobora ngamwe mwazaza mukakoresha inama mu isangano bakatwereka abayobozi mwamuduhaye mukabashingira igiti ng'abayobozi naho bari gufata abayobozi niba bagufashe none uri umuyobozi niba sanga ndakindi ufite ndamafaranga ubahaye bakagukuraho bakagukorera politike zisanzwe bakagukira ingenga ibitekerezo zutazi kandi uri umwana baguse uri umwana sinzi mbavure ibyo bintu biraturangamiye cyane muri ubwo mudugudu bw'isangano ingaruka zihari ni uko guhindura abayobozi buri kanya buri kanya umuyobozi abaturage baramwishimiye mu mwanya ayoboye icyumweru kimwe ukwezi kumwe ngo wa muyobozi avuyeho kandi umuyobozi tuba tukimukunze mbo hari igihe ashobora kuba abaho akoresha ukuri yakoresha ukuri ariko wa wundi wabaga yakomerekanaga n'izindi nzego runaka ariko afite amafaranga akoresha dukomeza n'amakuru yacu abapolisi bakora mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana bataye muri yumba abantu babiri bari bafite magendo y'ibitenge 165 ikarito irimo litiro 5 za divayi ndetse n'ibizingo 25 by'insinga z'amashanyarazi umucuruzi ni wari umutwaje bafashwe ku itariki 26/2021 ahagana saa 8 z'amanywa bafatanywe ibyo bari batwaye mu modoka ifite plaque yo muri Republika Demokarasi ya Kongo ari naho bari bakuye ibyo bicuruzwa ahitwa i Bukavu umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo SP Theobarkana Mugire yavuze ko abantu bafashwe ubwo abapolisi bari mu kazi bagahagarika imodoka bayisatse bayisangamo ibyo bicuruzwa yagize ati bariya abantu ubundi nabo mu karere ka Rusizi ariko ubicuruzwa byabo bari babikuye i Bukavu muri Kongo baraje bageze mu karere ka Nyanza murenge wa Busasamana abapolisi barabahagarika barabasaka basanga imodoka bafitemo ibitenge 135 bidasoreye litiro 5 za divayi n'ibizingo 25 by'insinga z'amashanyarazi byose bakaba batari bigeze babitangira umusoro kana mu giresipi yavuze ko nyiri ibyo bicuruzwa yavuze ko yari agiye kubiranguza mu bacuruzi bo mu karere ka Ngororero ubu ari kumwe akaba yari yahawe akazi ko kumutwaza yagize ati abapolisi bamaze kubona ukuntu bimwe muri biriya bicuruzwa abari babihishe munsi y'intebe bagize amakenga ko ari magendo umwe bamusabye imisoro y'ibyo bicuruzwa yerekana inyemeza bwishyu ibitenge 132 naho ibindi bitenge 135 ntabwo yari yabisoreye ibizingo 25 by'insinga ndetse na divayi nabyo ntabwo yari yabisoreye sipikana mugire yakanguriye abantu kwirinda ubucuruzi bw'amagendo kuko hari icyaha gihanwa n'amategeko ariko abivutsa ko abakora ibyo baba basubiza inyuma igihugu ati ni kenshi abaturarwanda cyane cyane abacuruzi basobanurirwa ko imisoro ariyo yubaka igihugu bityo bakakangurirwa gusorera ibicuruzwa byabo kandi bagasorera ku gihe kandi bakirinda magendo niyo mpamvu polisi y'u Rwanda itazahima kugenzura no kurwanya ubucuruzi bwa magendo ariko tunakangura abaturage kujya baduha amakuru y'aho babonye ibicuruzwa bya magendo imodoka n'ibicuruzwa ariko bikaba byahise bijyanwa kuri biro by'ishami ya polisi bishinzwe kurwanya ubucuruzi bwa magendo iri mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye
dukomeza na makuru rero abaturiye ibitaro bya Munini nibwo turacyari mu ntara ya Majyepfo ni mu karere ka Nyaruguru urifusa ko ngo byakuzura vuba kuko ngo udaha ambulance ayoherezwa kuri CHUB ibyo ni ibitaro byo muri byo mu karere ka Huye Celestin Habishamoko. Bimwe mu bitaro bizaba ari bya mbere mu gihugu cy'u Rwanda ni bigiye kuzura mu karere ka Nyaruguru ku bitaro bya Munini. Aka karere ka Nyaruguru kakunze kugenda kagira ibibazo by'ingorabahizi cyane cyane kubijyanye ngenderanire. Aho bamwe bavuga ko ngo bahuraga n'ikibazo ku buryo noneho ugize ikibazo cy'uburwayi kugira ngo yoherezwe ku bitaro bikuru wasangaga kujya ku bitaro bya Kigeme muri Nyamagabe cyangwa se ku bitaro bikuru bya Kaminuza y'u Rwanda i Butare CHUB. Ibintu bavuga ko ngo byabafataga urugendo rurerure none ngo ibagiye kurangiza kubaka ku Munini mu karere ka Nyaruguru ndetse bizaba biri ku rwego rwo hejuru mu gihugu. Abaturage muri aka gace baravuga ko ari igisubizo ndetse bakavuga ko ngo ari abakoraga urugendo ngo rurerure mu gihe bahari transferi ngo udahawe ambulance nk'urugero batanga ngo wavunitse ngo wakodeshaga imodoka y'ibihumbi 10 nka taxi voiture kugezayo kandi ngo nta n'ubushobozi basanzwe bifitiye. Bitaro nyine umumaro tubona bizatumarira nuko tubona ari ibitaro bikomeye kandi twumvise ko bizajya bivura n'izindi ndwara zikomeye. N'ubundi kubera yuko twavaga inaha ngaha tukajya kwivuza Butare ku muntu wabaga uhawe transfer nyine igihe bibaye ngombwa yuko bamusanganye uburwayi bukomeye. Umumaro rero nuko tubona yuko abaturage bagiye guhinira bugufi ya tutazongera kujya tujya kwivuza kure. Urumva hari igihe baguhaga transfer bikaba ngombwa yuko unitegera bitewe n'indwara urwaye nyine utarembye cyane bikaba ngombwa yuko nyine hazamo amatransferi ukaba watega nka tagisi ujya kwivuza. Urugero nk'iyo uramutse ukoze impanuka na moto wenda ugakomereka nk'ukuguru hari igihe baguha bataguha ambulance bikaba ngombwa ko witegera. Urumva hari igihe bita bigusaba nko gutega ivatiri 60,000 ujya i Butare. Rero niba byiza bibaye ngombwa yuko hano batuvura nyine ibitaro bitangiye tuzaba duhiniye bugufi ya bizaba ari iterambere ryiza cyane. Ibi bitaro ni byiza kuba byarageze hano noneho biri n'umuntu birimo no kuzura. Ibi bitaro bidufitiye akamaro cyangwa bizagira n'abana bacu akamaro ariko cyane cyane natwe twagiye tuhakorera amafaranga akadufasha. Ndumva ibyo ariyo byose nta kibazo gihari ni byiza. Ikidasanzwe ni ikihe? Ikidasanzwe ni uko twari tudafite ibitaro none bikaba byaraje. Ngo urugendo nk'aha ngaha transport yari nini cyane ni ukuvuga ngo ingendo zabaga zihenze uvuye hano kugera i Butare kuko niho hari ibitaro bikuru niho twivurizaga. Aha ngaha rero urabona ko ari hafi ugereranije n'i Butare ni igisubizo kuri twebwe n'abaturage batuye hano mu karere ka Nyaruguru cyane cyane batuye hano hafi ku Munini no mu mirenge ya Nyabimata na Ruheru. Urebye nko kuva nk'Inyabimata ujya ku Munini cyangwa uva ku Ruheru ujya i Butare hari kure cyane ariko ubu ngubu urabona yuko bitworoheye tuzaba tubasha kubonera imiti ku gihe n'abarwayi ntibazongera kugira impfu za hato na hato bitewe n'uko urugendo ruzaba rugabanutse. Hari nyinshi nk'umukene wo kuhagera byana mu rushyaga umuntu akabura amafaranga amujyana ugasanga n'indwara arwaye ishoboye no kumumerera nabi kubera ko abuze ubushobozi bujya kure. Bitaro icyo bigiye kutumarira urebye biteye imbere hageze ibitaro tubonye bwa mbere kuva navuka nyine hano nibwo bwa mbere mbonye ibitaro bigiye kuba bya Munini bibaye n'abikuru. Ikindi bigiye kutumarira bitumye twiteza imbere nyine no muri uyu murenge wa Munini kandi urebye hari igihe ababyeyi baba ari benshi cyangwa se abantu bafite indwara ari benshi byabaye byiza ko ibitaro biba byinshi byiyongera ku buryo nyine nta muntu uzajya ubura ahantu yivuriza. Twabonye n'akazi nyine byabaye byiza. Umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru Bwana Bitegeko Francois nawe yishimira ko ibi bitaro biri ku rwego rw'ejuru kandi bikaba bigiye kuzura. Ko ibi bitaro ni ibitaro nabyo twahawe na nyakubahwa umukuru w'igihugu cyacu. Abaturage bamusabye ibitaro bishobora kuba byisumbuye ku byo twari dufite. Ni ibitaro byiza cyane rero biri kubakwa ku Munini. Ubu ngubu bikaba mu by'ukuri biri ku musozo bari gukora imirimo ya nyuma ariko ubundi biriya bitaro ni navuga ko ni icyiciro cya mbere cy'ibyumba bigera
mwijana na mirongo ariko dufite umushinga wose n'ibyumba bigera kuri 300 uko mwabibonye rero bizaba ari bitaro byiza bigezweho bifite ibikoresho bigezweho ndetse n'abaganga b'inzobere bazaba bahari bavura abaturage b'akarere kacu bijyana rero n'umushinga munini wo guteza imbere aka karere ndetse n'ubukerarugendo bushingiye kuyobokamana kuko abantu baza hano basura aka karere iyo turebye mu mwaka icyorezo kitaratera cya coronavirus babarirwa hagati y'umbi 300 na 600 abo bantu rero babakeneye ivuriro riri ku rwego rushobora kuba ryafasha abaza bagana hano niba ari umuntu ufite indwara hari n'umuntu ujya gutemerera hano akavuga ati ibitaro biri hafi biri hehe ku birometero bingahe n'ingi ya Kibeho nkaba nagira ikibazo yenda abaganga bashaka kuntabara abantu bara mu gihe kingana iki ku ntera ingana iki ni muri urwo rwego rero bira bitaro biri kubakwa ni bitaro byiza cyane ubu bigeze ku musozi ariko bikaba biri mu rwego rugari rwo kongera ibikorwa remezo hano muri aka karere n'imishinga y'iterambere ubundi ibi bitaro byagombye kuba byaruzuye mu kwezi kwa 12 k'umwaka ushize wa 2020 nk'uko byari biteganijwe ariko kubera ikibazo cy'icyorezo cya COVID-19 cyagiye gikoma mu nkokora byinshi mu bikorwa bitandukanye n'ibi bitaro byaje gukomwa mu nkokora n'ibyuzurira igihe ariko ubu bikaba bigiye kurangira kugeza ubu faze ya mbere niyo yubatswe kandi ijyanye n'igihe bikaba biteganijwe ko hazubakwa n'indi faze ya kabiri no kuvuga igice cya kabiri nacyo kizaba kigizwe na etage nini kandi serivisi nyinshi zikazarushaho kugenda zaguka ku munini wo mu karere ka Nyaruguru hari kubakwa ibitaro by'icyitegererezo mu Rwanda nari yiserese na yurusha amaboko BTN TV. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira kangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharpante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga www.nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga sobanuza kuri 0788 40 92 64 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na rego ishami rya Remera. Turashize papa Sam. Mama Sam, nokuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante. Wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ni haburamo ikirungo asante. Kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni guhaha no kugurisha kuri nge ntibikiri ikibazo nakoreye mu rugo cyangwa ndi ku kazi nigira ku rubuga ahupa.net nkahaha nkanagurisha ibyo nkeneye byose bikangiraho nk'umurabyo aho ndi hose mu gihugu ahupa irizewe kandi irihuta ahupa store experience speed delivery. Wow.
waruzi kwa watumiza smartphone ya gahibuzo muri Tecno Yes Phone tukai kujeza hii wawe hamakala 0788 23 15 utumizi yawe tuyi kujeza umukanya hako guhumja ndavuga come on 16s na come on 16 premier ikesha mafoto kubuka megapixel 64 ifata mafideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ubumiko bw'amajiga 128 yose ram y'amajiga 8 na android ya 10 tunagufite izindi nka come on 15 na come on 15 premier sparks 5 na sparks 5 pro pouvoir 4 ibikumurira iminsi ine yose n'izindi nyinshi tugushyirira amativirisi na Kasi zose, hifashishijwe imashini yabugenewe, tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese, tumuha internet y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati, hafi ya City Plaza, ahamanitse igitelefone cya Rutura, cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe, hafi ya MTN Center na Airtel Center. Makuru ya chure kati ya kumizi kumakura fugwa hanzi hiru Gwanda aho ministeri w'intebe w'igihugu cy'Ubuhinde yitwa Narendra Modi yahawe urukingo rwa COVID-19 kuri uyu wa mbere tariki ya mbere w'umwaka 2021 ubwo hatangizwaga ikingira rusange nyuma aho abakozi bo mu nzego z'ubuzima barangije kugerwaho n'iyo gahunda BBC yatangaje ko Narendra Modi yahawe urukingo rwa Covaxin rwakozwe na sosiyete ya Bharat BioNTech yo mu gihugu cy'Ubuhinde uyu mugabo w'imyaka 71 amavuko yamaze guhabwa urukingo ajya ku rukuta rwe rwa Twitter ahamagara n'abandi bagerwaho kwemera bakaruhabwa batozi uyaje yanditse ati ubu maze guhabwa dozi ya mbere y'urukingo rwa COVID-19 nashimijwe n'uko baganga bacu bari gukorana murava mu guhigira isi mu rugamba rwo guhashya COVID ndashishikariza buri wese uri bugerweho kwemera guhabwa urukingo reka dushyire hamwe tube mu Buhinde buzira coronavirus Ubuhinde bwatangiye ibikorwa byo gukingira ku itariki 16 Mutarama uyu mwaka bufite intego rero kuzaba bwakingiye nibura miliyoni 300 muri nyakanga ariko kugeza ubu hamaze gukingirwa miliyoni 14 gusa ku buryo bisa n'ibitazagerwaho abakora mu nzego z'ubuzima nibo bahereweho hakurikizwa abarengeje imyaka 60 ndetse n'abafite hejuru y'imyaka 50 bafite ubundi burwayi inkingo za AstraZeneca na Covaxin zikorerwa muri icyo gihugu nizo bakoresha bakingira zonyine kugeza amagingo y'abarwayi ba COVID-19 bamaze kuboneka mu Buhinde bararenga miliyoni 11 aho muri miliyoni 11 bayikize naho abasaga ibihumbi miliyoni 10 banakize abasaga 57 indwara yarabahitaye iki gihugu cy'Ubuhinde nacyo gituye kurusha ni igihugu cya kabiri mu bihugu bituye kurusha ibindi ku isi nyuma y'Ubushinwa Uwahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yaciye amarenga ko yo kwiyamamariza kuyobora icyo gihugu mu matora y'umwaka 2024 nyuma y'uko ibirego byo kumutakariza icyizere yabitsinze ubugira kabiri The Tribune yatangaje ko uwo mugabo wari waririnze kujya mu itangazamakuru kuva yava ku butitsi yavugiye mu nama y'abarepubulika yabereye i Florida ku itariki 28 Gashyantare nibwo yabivuze Trump rero watanze imbwirwaruhame yikoma imiyoborere yamusimbuye ku ntebe Joe Biden waje yavuguruza amateka yari yarasinye yavuze ko ishyaka rye rizasubirana ububasha bwabyo ubwo kuyobora Amerika ati nidufatanya tuzasubirana White House tugira ubwiganze muri Senate maze Perezida w'Umurepubulika yongereye yegukana intsinzi mu biro by'umukuru w'igihugu ndibaza wazaba nde uwo hazaba nde nicyo kibazo nibaza yikomye bagenzi be b'aba Repubulika bashyikiye umugambi wo kumutakariza icyizere nyuma y'akaduruvayo bambari bateje ku ngoro y'inteko ishinga amategeko Capitol ibi byabaye tariki 6 Mutarama avuniraho no kugaragaza ukuri ku bimaze iminsi bihwihizwa ko agiye gushinga ishyaka rye yakomeje agira ati dufite ishyaka ry'abarepubulika kandi rigiye kunga ubumwe rinakomere kurusha uko byahoze nta shyaka rishya ndi gutangiza amakuru avuga ko 55% by'abari muri iyo nama bagaragaje ko Trump wazamuhitamo ahagahagarara ishyaka mu matora y'umwaka 2024 imibare ya Trump mu myaka ine yateje uruntu mateka y'igihugu y'abanyabigwi bamubanjirije kuri uwo mwanya yamareje indi manda ariko aratsindwa ahitamo kutemera intsinzwi no guhamagarira abamushyigikiye kwamagana ibyavuye amatora ibi ntabwo bya bisanzwe bimenyere muri Amerika abadepite batuye umwanzuro wo kumutakaza icyizere ku buryo atazagaruka mu nzego z'ubuzi ariko Sena yo ntigeze yemeza uwo mwanzuro kuko uruhande rwa Trump rwatsinze
Urukiko rwo mu Faransa rwakatiho zari prezida w'iki gihugu Nicolas Sarkozy gufunga imyaka itatu nyuma yo kumuhamya ibyaha bya ruswa. Muri iyi myaka itatu yakatiwe, Sarkozy umwe ni wazafungwa mu gihe ibiri isubitse. Urukiko rwatangaje ko uregwa afite uburenganzira bwo kujurira iki cyemezo. Iki cyemezo cy'urukiko cyafashwe kuri uyu wa mbere nyuma yo guhamya Nicolas Sarkozy wayoboye u Faransa ku mwaka 2017 kugera mu mwaka 2012 icyaha cyo guha umucamanza ruswa. Sarkozy w'imyaka 36 washinjwa ko mu gihe yari kiri prezida yagejeje guhatira Gilbert Azibert wari umucamanza akaba n'umujyanama mukuru w'urukiko rw'ubujire muri icyo gihe kumushakira amakuru y'ibirego yaregwaga. Iki gihe Sarkozy yashinjwaga kwakira amafaranga aturutse kuri Ryan Bantakul wari umunyamigabane ukomeye mu kigo cya L'Oréal gikora ibijyanye n'ubwiza. Sarkozy yari yemereye Azibert kumuzamushakira umwanya mu gace ka Monaco nubwo atari ko byaje kugenda. Ku rundi ruhande rw'ubucinjacyaha ibyo kuvuga ko byo buvuga ko kuba icyari kigambiriye kitarashyizwe mu bikorwa bidakura ko cyakozwe mu cyaha kandi gikorwa mu ishusho ya ruswa. Ndetse urukiko rukaba rwafatiye Sarkozy ibihano mu gihe ubushinjacyaha bwo bwamusabiraga gufungwa imyaka ine irimo birazamara muri gereza kuko bavuga ko ibi byose bitakabaye byarashobotse iyo Perezida Sarkozy ndetse n'umwunganizi we mu mategeko basobanukirwa uburemere bw'inshingano zabo mu kazi bari bashinzwe. Tujye gato makuru y'imikino. Ahoze yari prezida wa FC Barcelona Josep Maria Bartomeu yatawe muri yombi kubera uruhare yagize mu mugambi wiswe Barcagate ugamije kwambika isura mbi abatavuga rumwe nawe harimo na kabuhariwe Lionel Messi. Bartomeu ni umwe muri bane batawe muri yombi kugeza ubu nk'uko bitangazwa n'ibinyamakuru byo muri Espagne birimo Marca. Abandi ni umuyobozi ushinzwe ibikorwa wa FC Barcelona Oscar Grau, ushinzwe serivisi z'amategeko muri iyi kipe Gomez Ponti ndetse na Jaume Masvela wabaye umujyana muhariye wa Bartomeu. Kuri uyu wa mbere mu gitondo polisi ya Espagne ikaba yinjiye kuri stade ya Camp Nou igamije gusaka ibiro by'ikipe. Bartomeu yatawe muri yombi yasanzwe iwe mu rugo. Ishami rya polisi rishinzwe gukurikirana ibyaha bijyanye n'ubukungu niyo iri gukurikirana iki kibazo. Itangazamakuru ryo muri Espagne ryatangaje ko iki gikorwa gifitanye isano na Barcagate cyangwa se Barcagate yabaye umwaka ushize aho abayobozi b'ikipe bashinjwe kureba mu mugambi ugamije guharabika abakinnyi n'abahoze bakina ikipe batumva ibintu bimwe na Perezida Bartomeu rutahizamu ngenderwaho se cyangwa se kabuhariwe Lionel Messi myugariro Gerard Pique n'uhoze ari umutoza wa FC Barcelona kuri ubu utoza Manchester City Pep Guardiola ni bamwe bakozwe izo nkuru zibapfobya n'ubutumwa bwanyujijwe ku mbuga nkoranyambaga. Radio Cadena Ser yo muri Espagne yatangaje ko Barcelona yahaye akazi sosiyete 13 cyangwa se sosiyete ya 13 Venture icunga imbuga nkoranyambaga zirimo Twitter, Facebook ahanyujijwe ubutumwa bwibasira Messi, umugore we Antonella, Pique, Guardiola, Xavi, Crespo ndetse na Juan Laporta wayoboye ikipe ya Barcelona. Ingero z'inkuru nk'izo ni zivuga ko Messi yagiye biguru ntege mu biganiro byo kongera amasezerano, bivuga ko Barcelona yatangiye gukoresha iyi 13 Venture kuva mu mwaka 2017 ndetse inyemezabwishyu 6 zitandukanye zerekanye ko yishyuye hafi miliyoni imwe y'amafaranga akoreshwa mu gihugu cy'Uburayi. Muri Nzeri nibwo polisi yatangiye kwicyana ibyo kuba Barcelona yarakoresheje iyi 13 Venture ndetse ikinyamakuru El Mundo cyatangaje ko amafaranga yishyuwe agera kuri 600% yari yumvikanywe kugira ngo iyi sosiyete icunge imbuga nkoranyambaga z'ikipe. Mu kwezi gushize ubuyobozi bwa FC Barcelona bwemeye ko bwahaye akazi iyi sosiyete, ariko buhakana ko hari uruhare yagize mu nkuru zasebyaga Messi, Pique ndetse na Guardiola. Iryo tangazo ryavuga ko Barcelona izahagarika imikorere ifitanye na 13 Venture nibigaragara ko haraho ihuriye n'izo nkuru. Josep Maria Bartomeu yeguye ku buzi bwa FC Barcelona mu kwakirwa ko ushize nyuma y'uko Lionel Messi yari yasabye kuva muri ikipe. Amatora ya perezida mushya yateganyijwe muri Werurwe ndetse Juan Laporta, Victor Font ndetse na Toxi Freixa nibo bahatanira kuzayobora ino kipe y'ubukombe. Eka mashini mwese twamanye muri aya makuru mbabwira ko indi gahunda makuru ni mukanya ku isaha saa 3 na Iradukunda Eliane. Mukomeze mugire ibihe byiza, mwibuke kwirinda COVID-19 mu kukiza amategeko duhabwa n'inzego z'ubuzima. Yakoze cyane Trezor, ngiye nitwa Karira Kayora, mugire ibihe byiza.